Mais on disait, notre responsabilité, on va chez le père, et on va le dire, on va chez le chien, on va dire là-dessus. Et puis, EAP, MTN, des tiennes à n'abantu bo dusanzwe tubana kandi bikarushaho kugenda neza rero njye nditeguye ibindi rero wenda turaza kubivugana nyuma urakoze ndabatumugere baririmba ndihuye itegurariza ibiganiro Dr. Joel Ndintore nishimiye kuba ndi muri ibitaramo binteye umunezero Murakoze nitwa Chris Easy nkaba nishimiye kuba ndi hano nishimiye kuba ngiye gufatanya n'abavandimwe n'abakuru bacu muri MTN Watch Music Festival sante sante murakoze murakoze nitwa Danny Nanone nanjye ndi umwe mu bahanzi bagiye gufatanya urugendo na EAP na MTN ndetse na Primus nishimiye kubana nawe kandi nishimiye nanone gukorana na bagenzi banjye mu rugendo kandi nize nashidikanye ko bizagenda neza tuzashimisha abanyarwanda muri rusange murakoze niwe nanjye nitwa Bwiza I'm happy nanone kongera kuba part of MTN Watch Music Festival murakoze nanjye banyita Rushari Bushido nishimiye ko tuzaba turi kumwe muri uru rugendo murakoze amazina yanjye ni Kebiso nanjye nshimira n'abaduhaye iki cyizere kuba muri uru rugendo ni ku nshuro yanjye ya mbere ndakeka ko bizagenda neza murakoze murakoze nshimira abahanzi duce muri make urugendo tugiye gukora rutandukanye n'ubwo twakoze ubushize gatoya kuri iyi nshuro MTN Watch Music powered by Primus ni igikorwa kizaba kinini kigari ho gatoya kurusha umwaka ushize twakoze uturere tune ariko kuri iyi nshuro tuzakora uturere umunani bivuga ngo ni tuwa nini izamara amezi abiri n'abatsindiye rero tuzahera muri Musanze kuwa gatandatu utaha kuri 31 ubwo tuzaba dutangiye iki gikorwa nyirizina iyi festival ku nshuro ya noneho dukomeze no mu yindi mijyi aho tuzakurikizaho Gicumbi aho hazaba ari ku itariki 7 hagakurikiraho Nyagatare tariki 14 hagakurikiraho Ngoma kuri 21 hagakurikiraho Bugesera kuri 28 tukajya Huye ku itariki 5 tukajya Rusizi ku itariki 12 tugasoreza Rubavu ku itariki 19 z'ukwezi kwa 10 urumva ni urugendo rurerure ruzamara amezi abiri dususurutsa abakunzi b'umuziki nyarwanda igihari ntizarabambazaga ngo hanyuma udushya tuhe bashaka amatsiko icya mbere ni uko nk'uko mubizi tugerageza guteza umuziki nyarwanda imbere dufatanyije n'abafatanyabikorwa batandukanye kugira ngo muziki yacu ahire ubu ngubu yongere igere ku rundi rwego kandi tukanifuza dufatanyije n'abafatanyabikorwa ku muziki yacu iri ku rwego rushimishije ariko iracyafite urugendo ari byo twese dufatanyije itangazamakuru abahanzi ibigo bitandukanye by'abikora ku giti cyabo inzego za leta ubuyobozi bw'igihugu bose mubona kuba ari gushyiramo imbaraga kugira ngo umuziki wacu ugire icyerekezo umurando mpuzamahanga ni ku bw'ubu rero natwe dukomeze gufatanya gushyiraho iryo tafari kugira ngo nk'uko muri kubibona umuziki nyafurika
urimo uragenda usa nk'uyobora gahunda ku isi, natwe muri Minisiteri y'Afurika icyifuzo ni uko twazibona muri urwo ruhando kandi birimo biraza. Ntakwirara na gucika intege ku bufatanye bwanyu, ku bufatanye bwacu n'abikorera n'ibyo bitandukanye n'ubuyobozi. Hari icyizere cy'uko naho abandi bageze natwe dufite impano zikomeye ku buryo bazahagera. Ikindi kirimo ni uko izi show zose ziri full live nk'uko usanzwe mukurikira event dukora, ni full live concert. Tuzagerageza gushimisha abanyarwanda muri rusange. Umwihariko urimo muri MTN Iwacu Muzika Festival Paul Bajimos ni uko iyi festival ifite umwihariko yuko niba bumvishe uturere twose tuzajyamo nta Kigali irimo, umwihariko wayo ni festival igenewe imijyi cyangwa uturere dutandukanye tw'igihugu, kuko bahafite abakunzi benshi. Hari n'ibindi bikorwa turi guteganyiriza mu mujyi wa Kigali, ariko iyi tour izajya itoranga buri mwaka hanze y'umujyi wa Kigali, bivuga ngo bizafasha n'abanyarwanda kujya basusuruka bajya mu yindi mijyi itandukanye y'igihugu. Tukaba twifuza n'abafatanyabikorwa kuri ya standard y'igitaramo cyuzuye, ubona ko aho yabera hose yujuje iby'igitaramo cyabera i Kigali. Umunyarwanda wese ahari ashobora gukurikirana event akaba azi ko uko abona Bwiza, Dany Nanone, Bruce Melody, Kenyso n'abandi uko muri Kigali bahabwa ayo mahirwe yo gupafominga ku byo bifuza, ariko no ku rwego rw'akarere iyo show nibura bakayibona. Nibyo nshimira cyane bimbere umutima abafatanyabikorwa bacu MTN ndetse na Primus kuba icyo kintu bariyemeje kugishyigikira, bakavuga bati no abana b'abanyarwanda, umuziki w'abanyarwanda, kuki abana babishobora, kuki twebwe tutabishobora. Rero ndabashimira cyane ku bufatanye. Ntekereza yuko naha uhagarariye MTN Rwanda nawe akagira icyo ababwira ndetse na Primus tugatangira ibibazo. Murakoze. Thank you very much. Allow me to speak in English, but my colleague Alan will speak in Kinyarwanda as well. We're very happy to be part of MTN, rather sponsoring MTN Iwacu Muzika Festival together with East African Promoters. We are very happy to have our partners Primus join us for this year. And as you know, last year was our first edition of MTN Iwacu Muzika Festival, and we have partnered with EAP for the next, well, the partnership was for 5 years. So we have 3 more years to go of having a very, very beautiful platform whereby all our artists, Rwandan artists, are coming together to, you know, to express whatever it is that they have to Rwandans at large. Joseph mentioned that we'll be going countrywide. We're really looking forward to that. As one of the key pillars of MTN Rwanda when it comes to sponsorship is entertainment, sports, and empowerment. And this, and actually that's why Alizia will speak to the angle of empowerment. Music, rather entertainment, is one of the key pillars, and we are looking forward to empowering not only the artists that we have here, because these are already made names in the industry, but we're also looking at empowering the younger, up-and-coming artists in all the regions that we're going to be visiting. So I'm not going to say much. I'll have Allah speak to the rest of it. But once again, we're really happy to be here and looking forward to the next couple of editions. Thank you. Arakoze cyane. Mwongeye kwirirwa. Nk'uko arabivuze, twishimiye kongera kuba hano hamwe na EAP ndetse rero n'umufatanyabikorwa wacu stakeholder ariwe Bralirwa Bayogowe. Dufite aho duhurira nk'abacuruzi, ariko uyu munsi turi hamwe kugira ngo twongere tugire icyo tuzana muri indisi ya muzika
mu rugiruko ndetse no mu banyarwanda bose muri rusange. Joseph yaravuze ko umuziki nyafurika utangiye kuyobora ku isi n'u Rwanda rukaba rutarajya kure rutangiye nariko kuyobora ku isi, nicyo gihe cyo kongera kwerekana aho u Rwanda rugeze n'abahanzi. Avuga ati ni agahe gashya, agashya ni uko abahanzi mwabonye ubushize ni aba ngaba ariko bazakora ibirenze ibyo bakoze ubushize. So twe nka MTN gushyigikira nta kindi, aho tuvana ibi ngibi ayo mafaranga aho tuyavana ni muri ya yandi yanyu y'amayinite twongera tukavuga tuti muri make twabonye, reka twongere dufate mu make twongere dusubize abanyarwanda muri urwego rwo kwishimana. So hateganyijwe byinshi. Umwaka ushize twagize ibikorwa bitandukanye hejuru ya muzika, hejuru yo guhura n'abayobozi, twateye ibiti kugira ngo tutasubira kureba nimba byarameze, ariko twizere ko byameze. Uyu mwaka naho turateganya ibindi. Ibi byose ni ukugira ngo tutajya kwiyereka gusa abakiriya cyangwa abanyarwanda muri rusange, ni ibihe bindi biga berekane icyo gikorwa cya bumuntu ariho ya empowerment teta yavugaga. Tuzatanga iki, tuzafatanya gukora iki, byose ni ibintu tuzagenda tubagezaho. Rero ni igikorwa twishimiye, uzajyana na Primus ubwo hongeye hahiye, noneho nk'uko babivuga ubwo icyo dusigaje ni ukugira ngo twese tuzamure amapantaro tugende dukate umuziki. Ibiteganyijwe rero bidasanzwe nta kindi ni uko ibyo bidasanzwe muzabisangayo. Murakoze. Murakoze. Nanjye n'undanye bagenzi banjye Primus twishimiye kuba turi abafatanyabikorwa ba MTN Iwacu Muzika hamwe na MTN. Nk'uko mubizi, Primus nicyo kinyobwa cya mbere, niyo byeri ya mbere yaje mu gihugu imyaka 65 ishize, ariko muri iyo myaka yose twahoze tubaha imyidagaduro dusapotinga music nyarwanda. So niyo mpamvu twongeye tukagaruka muri Iwacu Muzika kugira ngo dusapotinge umuziki nyarwanda, turi kumwe n'abahanzi bakomeye cyane mu gihugu. Kubw'umwihariko twari turi kumwe na Brand Ambassador wacu. Kubw'umwihariko kandi ubu noneho turimo turakora outlet activations cyangwa promotions mu gihugu hose, tugacuruza inzoga ikunzwe cyane ariko tukanagurisha n'ibindi binyobwa bidasembuye. Ariko kugira ngo dukomeze partnership yacu na MTN, ibinyobwa byose bizakoreshwa uwo munsi tuzaza dukoresha MTN Momo Code cyangwa MTN kugira ngo twishyure. So nta kashi zabayemewe, ariko iyo ni mu buryo bumwe twafatanye na MTN kugira ngo twese hamwe duteze imbere umuziki nyarwanda. Murakoze cyane kandi twishimiye kuba turi aha. Murakoze. Mbere yuko twakira ibibazo, nk'uko Shira bivuze, ni ukuvuga ngo hari uburyo bwateganyijwe bwo kwinjira ubu ngubu kuri iyi nshuro muri ahasanzwe ni ubuntu, muri VIP ni ibihumbi bibiri, ariko ugahabwa pake ya MTN. Ugura pake ya MTN ukinjira, hanyuma tukaba twifuza ko umwaka utaha, icyifuzo dufite ni uko twabivuze inshuro nyinshi akagenda mukamo imbogamizi, ariko umwaka utaha turifuza yuko nidutangira kwamamaza hakiri kare, hari uburyo turi gutekereza kwinjira muri MTN Iwacu Muzika powered by Primus, bizaba biri ari ukwishyura ibintu byo kuba ubuntu. Hari icyifuzo cyo kugenda tugabanya icyo kintu, bivuga ngo rero hari uburyo turi kugenzura ku buryo umwaka utaha biri mu byifuzo n'abafatanyabikorwa bacu, kugira ngo uwinjiye aba afite as a product ticket, ikintu yaguze gituma aza kureba ahantu umuhanzi ari gupafomingira. Icyo nashaka kongeraho kugira ngo abantu bajya muri VIP bamenye ko kugura itike hari pack bazajya bahabwa. Icyaba gisigaye ni ukumenya ko na hari pake yatanzwe na MTN, ubwo na Bralirwa izatubwira icyo muri VIP bazagenerwa, ariko ntabwo mvuze runaka ari ibyo ntibizarebwaho na tukabitangaza bikunze. Ndatekereza ko ni umwanya wo kwakira ibibazo kugira ngo turebe ko twaza gusoza hakiri kare. Murakoze. Murakoze cyane abafatanyabikorwa bacu
reka tujye noneho mu session y'ibibazo turahera hano imbere bitatu bya hano imbere champi akayezu mukama umuvandimwe hariya ni MTN Watch Muzika Festival powered by Primus twatangira na Ivo tugakomeza kuri Patrick nakoze nitwa Ivo Hertier mfite ibibazo bibiri kimwe n'ikibazo za MTN ikindi ndakibaza EP n'abahanzi baraza kunganiraho baragira icyo basubizaho mu ijambo rimwe ikibazo cya mbere mfite kuri MTN wari uvuze ko amafaranga mushora ari yayandi n'ubundi muba mwakuye mu bakiriya kandi mu minsi ishize twumvise ko mwagize igihombo cya miliyari zigera ku icumi zirenga ese ubu noneho ubwo ntibizarangira guhombye nka 20 cyangwa 30 ikindi kibazo cya kabiri ndakibaza EAP ese gukomeza kujyana abahanzi mu ntara bakaririmbira ubuntu hari ababivugira mu matematama bati ibi bintu kwica izina ry'umuhanzi nibyo bituma badashobora kuba bajya mu ntara ngo bategure ibitaramo byabo bwite nicyo nifuzaga ko n'abahanzi nabo baza kugira ikintu bagenda babivugaho mu ijambo rimwe ubundi mwebwe mubitekereza mute kuki mudashobora kugenda mu ntara mutegura ibitaramo byanyu bwite mwishyuza amafaranga muzajya mutegereza buba bajyane kuri iyi ubuntu gusa igitekerezo mwagize ni cyiza cyo gutangira gutekereza uburyo mwakwishyuza ariko mubivugaho iki imbere yaho kuko hari abagiye babivuga kuva na mbere za guma z'igihari ibiti murajyana abahanzi amabrandi yabo bari kwangirika ni izihe mpungenge mwatumarana cyane ko hari urugendo rwo kubaka muzika nyarwanda nk'uko mwari muyobozi murakoze arakoze kuri kiriya kibazo aha ngaha akuba pasiteri karagaruka ngo mu byiza no mu bibi dukomeze dushima imana so MTN ntabwo muzakundana mu nyungu gusa bituma ahomba n'ayo make tuzayakoresha mpaka tujyane igikuru ni uko bitazima hari ibyiza ibibi kandi ibihe bihora bisimburana ubwo kiriya gihombo kiragaruka kuko ntabwo ari mu mwaka iduteje niko biteye birongera bizuka ariko dukomeze uvuze dutakaze muri ya cumi na dutakaze n'abahanzi ubwo turasigaranye iki so muri mike dufite turajyana dukomeza guhomba tuzahombana nawe kuko ni mwe mutugize ntabwo twikize so nta gikuba cyacitse bibaho muri business n'ubuhanzi bibaho kuko umaze imyaka ibiri udasohora indirimbo ni uko nguko ariko icyo nakumenyesha ni uko umutima dufite ni wo wibanze kuruta iby'amafaranga rero muri ayo ngayo tukibona turayasaranganya nakwizeza iyo piko ntabwo tuzagacika saa murakoze ya murakoze ku cyo wari uvuze icyumuzi cy'ubuntu nagikomeje ko tugitangira gutegura igitaramo kinini mu ntara ni ibintu byo kwitondera hari ibyagiye bikorwa n'abahanzi bito bitoya ariko ibi ni ibitaramo bibera ku masitade ahantu hagutse ahantu hagari hari byinshi byo kureba niba dushaka gutegura igitaramo gifite iyo standard ya event nini mu ntara irabera hehe hari ibikorwa remezo biri kubakwa hari ibiri gutunganywa hari n'icyo bigenda bisaba kugira ngo ubashe kubikoreraho ibyo byose ni urugendo turi kureba ikindi ni ukubaka ubushobozi bw'umuturage gahoro gahoro ni ukuvuga ngo ese mwateguye mwamuteguje bingana iki kugira ngo yumve yuko noneho icyo kintu kije agikeneye agomba no kucyitabira ariko nibyo nahereyeho umwaka utaha biri mu biganiro ni gute event yagira ikaba nziza ikaba nini ariko n'abantu bishyuye ndakwizeza ko umwaka utaha dushobora kujya muri event itandukanye n'izo twakoze imyaka ishize murakoze ku cyo kuvuga ngo kuki abahanzi batitegurira ibitaramo byabo ni nk'uko nawe utikamera buri muntu wese agira uruhande abasha gukoreramo tugira abapromota
twumvikane ngira ngo tugira abapromoter kandi niko kazi bakora badufasha gutegura ibitaramo kandi noneho banadufasha kugendana n'imiterere n'imimerere y'igihugu cyacu ibikorwa remezo n'abafana bacu rero abapromoter tubakuremo tubashyire hese ko ari wo mwanya bakorera mu business twe turabahanzi habaho n'abashinzwe gutegura ibitaramo bidakuyeho ko tudashobora kwikorera ibyacu ariko iyo ubona ukeneye umupromoter muregerana mugakora business kandi itera nyuma ry'umuhanzi cyangwa se gusubira inyuma k'umuhanzi na brand ye ni uko yabatabasha gukorera amafaranga ariko igihe byaba biba hakagira ikibivamo nibaza ko biba biri kugenda wenda ntibiragera aho twifuza ariko aho turi naho ntabwo ariho twari turi kera murakoze abo nifuza kubera atanga igitekerezo umuhanzi twakomeza abahanzi mfungwa baba bagukenyera ibyo kureba ntabwo bibabareba nitwa Pacifique de Entertainer ariko wenda mbere ko nagira ibibazo byanjye muzi tuba izasozwa ryari itariki 19 z'ukwa cumi murakoze cyane ikibazo cya mbere iwacu na muzika cyangwa se iwacu muzika festival 2024 ukunda gukorana cyane na Bralirwa na MTN nibaza se abandi baterankunga warabaye imise ni uko badahari ikibazo nyine cyo kuba abaterankunga mu muziki wacu nabo bakiri bakeya cyangwa se cyacu mikorote hanyuma nimero ye ntabwo nanyujije mu maso mbona iruzuye kabisa ni nziza cyane rero n'abahanzi bose bari mu top b'abahanga nabyishimiye cyane ariko ndavuga ngo wagendeye ku cyo bahitamo none byagenze gute hanyuma impamvu nari mubaje ngo tubizasurwa ryari kuri 5/11 buruse kabeza azaba ari Ottawa Canada 5 azaba ari Montreal 11 ni mitwa ya Canada zakora ntabwo bizahurira kandi abonye ko birahura ino tuba yawe niyo yo mu ntara mwabihuje gute kugira ngo abakunzi ba bose mu Burundi batakomeze kumubona kandi ari na Canada abandi tugerageze tubaze ikibazo kimwe kimwe kugira ngo dufunguze igihe bitewe n'amasaha dufite hatagira umuntu umwe wikubira ibibazo byose murakoze kuri ijyanye n'abafatanyabikorwa muri epiri yari rishyashya umwaka ushize hari aho twagendanye ntabwo hari aho twari turi kumwe kuri uyu mwaka hajemo abandi kuko kampani mu gihugu zirahari ariko ugenda ureba imikoranire n'uko muri gutegura n'uko muri gukora nabo bareba amatageti yabo biba bitandukanye ariko umwaka ushize Primus niyo yari irimo uyu mwaka urimo harimo abandi hari n'abashobora kuziyongeramo mu rugendo hagati hari abo tukivugana ku kijyanye na melodologi azicamo kabiri yakisubiriza kuri line up nk'uko muri showbiz natwe turi muri showbiz turabikurikirana ubuzima bwa buri munsi uko abahanzi bacu bazamuka bagenda batera imbere hano hari line up ariko hari n'indi ushobora kwicara nayo ukabaho nziza dufite abahanzi benshi barimo hari abatabasha kwitabira iyi event atari uko batakoze ahubwo umwanya tuba dufite abari butoye muzi ko dukora event itangira 8 kugera 12 rero kandi hakunze kuvuka ikibazo cyo kuvuga ngo uko dushyiramo benshi niko abaturage umuhanzi atangira kuririmba akabavuyemo ngo hagiye ubundi ubu rero tugerageza kuzaba umwanya umuhanzi uhagije kugira ngo akore performance ye neza ariko hari n'abandi 4-5 bakwicara ukavuga uti aba nabo barashoboye ariko nanone ugenda ureba igihe n'umwanya n'uko bitegurwa bigatuma rero ushobora kurimita ugahitamo bake ariko n'abandi bahari murakoze ntabwo mbere hose cyarimwe ngo ariko ibintu bikorwa n'abantu ni nacyo navugiraga haruguru ko abapromota nyine tubakenera iyo bigenze gutyo habaho ibiganiro habayeho guhindura amatariki twabibamenyesha ariko kugeza inotuwa irangiye ndi mu Rwanda
urakoze yego nafite ikibazo kubera iki mwahisemo umukobwa umwe muradusobanurira impamvu ubundi abahanzi bari hano ubwo nabo wenda baraza kutubwira babona inyungu ki ku mashusho y'ibi bitaramo right kuri coverage ziba zabaye ibitangazamakuru yabo binyuzaho live mukorana cyangwa se na nyuma yabo ya uploadingwa kuri platform zanyu ubundi mubisheringa gute mutuma n'impungenge nanone ku kibazo kijyanye na sound yagaragaye kenshi tukumva ko bamwe bavuga bati byari kuruta ko bakora playback kuko live kenshi yajyaga ivuga nabi kuri bimwe ugasanga abantu benshi babigizeho ikibazo murabitubwiraho ugereza mu mfite amakosa cyane arakoze cyane bari mu kamwe hanyuma tugiye kuri uru ruhande ariko ibibazo dusigaranye bize kugaruka ku bahanzi kibi ikibazo kimwe kimwe kugira ngo twese tubashe kubaza kandi tukubahiriza igihe murakoze twasubiza hari icyo mwabibaje cy'umukobwa umwe ni cya kindi twari kuko abantu bafite ni benshi bajya muri eventi y'urukunde cyangwa muri porojegiti imwe ugenda ureba uko bakoze uko bitwaye ndakeka ko ubwiza ari mu bahanzi barimo barigaragaza barimo barakora n'abandi barakora ariko nabo barakora cyane icya kabiri wabibaje ni icy'amashusho amashusho tuba dufata muri eventi nabo bayafiteho uburenganzira ariko nk'uko tuba dukora proje runaka hariyo duha abafatanyabikorwa kugira ngo dukomeze kwamamaza igikorwa hari platform za MTN tuba twashyizeho uko eventi yagenze ama highlights amafoto n'abahanzi nabo babifitemo access na EAP ubona Primus ni mu buryo bwo kugira ngo dupushinga event ntabwo tuba turi kwa kugira ngo ducuruze amashusho yabo ko twebwe ntabwo tuyobora kuri social media platforms uburyo bacuruza twebwe tuba dupromotinga event twakoze ikindi wabibajije cyane cya sound mu bitaramo byose twakoze so far bimaze ku byinshi cyane byari ubwoko nta kibazo turagira kandi turizeza yuko kuri uyu mwaka production izaba yarongereye nini stage setup tuzashyiramo uburyo bushya bwa setup turi gutekereza muzabane neza muri ibintu ariko kuri sound na kwemeza ko nta kibazo gifite nandi cyose wapfa iyi piragira murakoze arakoze twafata ibibazo kuri uru ruhande na herano kuri kasipa w'igihe babu wa isibo tukagaruka kuri uru ruhande ni ikibazo kimwe kimwe ku ba artiste dufite kugira ngo tuze kubahiriza igihe murakoze murakoze nk'uko arabivuze kuri kasipa w'igihe ni ikibazo cyane ashobora kubaza melodi iminsi yatambutse sinibuka neza niba ari kuri radiyo tivi teni ariko ndumva ari aho ngaho bigeze kubabaza ku kintu ateganyiriza abafana bo mu ntara avuga ko ubwo ubanza ari bibiri na makumyabiri na gatatu ariko ni hafi aho ngaho avuga ko nibura ari guteganya ibitaramo nyine muri buri ntara umwaka ugiye gushira ariko hari nako ufite n'izindi poroje wagiye ugira amaporoje menshi arimo Giants of Africa n'izindi nini ni akazi nyine ku muhanzi gute niba abo baturage ba promisinze ko uzabataramira nubwo nagiye wihaye ariko se bo uraje nyine kwa yipi cyangwa nawe urateganya ko na nyuma wazasubirayo murakoze ukuntu kuri njye bisona umeze nk'aho ushaka kumenya ikizanjyana ariko icya mbere ni uko nzajyayo MTN wacu na muziki yanjyana Bralirwa yanjyana icya mbere ni uko mpura n'abantu banjye kandi nkaba muziki uko bikwiye hari igihe dupanga gahunda ariko ni byiza kwegerana n'abandi tukagira uko dukorana gusa intego twari twihaye tukayigeraho yewe na mbere y'ubu nazengurutse muri kampeyini n'ubu nsubiyeyo ubu rero noneho nsubiyeyo mfite umwanya sinibaza ko nzakora tuwe ebyiri uyu mwaka ariko mfatanyije n'abo turi gukorana ubu na EAP MTN ndetse na Primus
ibintu bigiye kugenda neza ndibaza ko bizagenda neza urakoze nitwa Babu Isibo TV and Radio nshaka kubaza kubera iki bitanu munani ariko intara y'amajyepfo ikagira kimwe uburasirazuba ukagira bitatu mu turere dutatu ariko amajyepfo akarere kamwe hanyuma dani nanone nyuma y'igihe kirekire abahanzi abakunze bajya kubona mu bitaramo binini wayerukagamo muri Guma Guma n'ibindi bintu bito bitukunda urabizeza iki urakoze urakoze Babu ku turere twahisemo ntabwo twagendeye ku burengerazuba amajyaruguru mu turere twahisemo ku nshuro turifuza ko umwaka utaha hashobora kwiyongera n'utundi kubera ko umwaka ushize bwari uburere bune ariko ubu ni uturere munani turifuza yuko umwaka utaha rero buri mwaka tugera ku banyarwanda benshi bashoboka bivuga ngo umwaka utaha waba hashobora kuziyongeramo n'utundi batekereje merci urakoze nk'umuhanzi ikintu cya mbere nzajyana n'umuziki kubera ko ariko kazi nkora ku muziki ariko nk'uko bivuze koko ibitaramo naherwagamo binini mu ntara wenda bisa n'ibi ngibi n'ibya Primus Guma Guma urumva ikintu cya mbere nzajyana kurusha ibindi mu bunararibonye kubera ko ntabwo ndi mushyashya muri ibi bintu ikindi kandi nanone nuko naragutse kuba hari byiyongereye nyine kuva icyo gihe kugera nonaha nagiye kwishuri ni ku muziki hari imiziki mfite myiza igezweho hari ubuhanga hari byinshi navuga ko abantu bagiye kumbona bundi bushyashya kurusha uko bambona mbere kandi noneho bizaba ari byiza kurusha uko byari bimeze mu bihe byashize urakoze urakoze nitwa Divine Rwanda ikibazo nshaka kukibaza Kelson nk'umuhanzi uje muri ino festival bwa mbere izabanje uwe ushobora kuba warazikurikiye iki ugiye gukora muri ino festival y'umuhanzi mushya kitakozwe n'abandi bahanzi mu zindi festival zashize kizakugira special muri zino festival ikibazo cya kabiri imyangane mu kibazo EAP kuko tubifite turashimira ko mwari mubifitemo gakondo n'umwaka ushize twarabibonye hari harimo gakondo nyinshi cyane ese murateganya iki niba ubu bitaramo bindi bizaza imbere kuko harimo secular hakaba harimo na gakondo kandi na gospel yashikaba iri kugenda itera imbere ntabwo muzayishyiramo urakoze urakoze nk'uko bivuze ni ku nshuro ya mbere nanjye mbona isi mu iwacu na muzika ndabyishimiye ariko n'ubundi ntabwo ari bishyashya ariko uko duhora dutarama iyo ibyo ijambo muri ibi bitaramo muba muzi ko ari ugutarama n'ubundi mu busanzwe ngewe utajya kuvuga ngo wibanire ni n'akazi ndanabyikundira nkunda kugaragara ku rubyiniro niba waragiye gukurikira stage zanjye aba ahiye cyane nta kindi rero gukorana nyine umutima ko ni akazi no kongera kwegera abantu bacu kubera ko hari haciyemo igihe kuri ngewe nakeka ko atari na kinini cyane ariko ku bantu bacu baba bakurikirana ibikorwa byacu murabizi ko n'abanyarwanda bari kugenda bakunda umuziki wacu babona bishimira kuba babona abahanzi umunsi ku wundi ni igihe cyiza rero cyo kongera guhura nabo no guhuza ibyishimo tukishima muri rusange urakoze murakoze nitwa Alex Dira ikibazo cyane nakibaza Bushari ugaragara nk'aho ari we muraperi kugeza ubu ngubu ugaragaza udukoni twinshi kuri stage n'imbaraga zidasanzwe nagira ngo ugire icyo ubwira abanyarwanda badukurikiye noneho ku byo bateganyirije cyane cyane bari mu ntara zinyuranye z'igihugu cyacu ntekereza ko hari ubwo ngaho tutakigubaje kandi bijya bigaragara ko stage zawe uri gutwika cyane cyane iyo bigeze ku baraperi urakoze cyane ntabwo ari ibintu ntabwo bizaba ari ibintu bitunguranye abakunzi ba kino cavu barabizi ni nka gahunda ya leta sibyo reka dutegereze musanze aho tuzatangirira nawe ni ingagi natwe nanjye ni ingagi twese muri rusange mu ntara zose tuzataramiramo bashonje bahishe gahunda ya leta sibyo utabikora igitaramo nzajya gukora iki kandi mbona
bakavuga ko arimo akora iyo mindset yo kumva ko wabonera umuhanzi ubuntu. Bivuge ngo Bruce Melody biragoye ko azakora igitaramo cye wenyine adafite uburyo binjirira ubuntu. Ikindi kibazo ni EP nkibaza, ubushize abahanzi bari umunani mu turere tune, ubu ni barindwi mu turere umunani. Mwabonye ari bwa buro bwinshi bwishyu umusuru ku buryo muhagabanukaho gake. Ikindi ndakibaza Bushari, biragaragara ko hip hop muri iyi minsi isa niyongeye kubura umutwe ugereranyije n'iminsi ishize, ariko se ni iki mukibura kugira ngo niba ajya guhitamo still mbe mukiri bakeye? Ubushize mwari babiri Riderman, urabona umubiri iki? Murakoze. Murakoze. Nibaza ko ari umwanya gusa kugira ngo abantu bamenye ibyo ari byo, kandi no kumenya fanbase yacu uko imeze n'uko iteye. Ntabwo tubyuka mu gitondo ngo twigane abandi, kuko ntituri bo, turi Abanyarwanda bafite industry y'umuziki ikiri kwiyubaka, ikiri ntoya. Tugerageza rero kujyana nayo kugira ngo uko bishoboka ariko tubikora, ariko bitabaye ibyo wabona nk'iyo waravukiye mu ntara ugahita uza i Kigali, ubuzima tugira mu ntara ntituzakubura. Rero uko bigushobokera niko akazi gakoreka, kandi ntihagire ibyangirika. Abafana bacu tukabageraho, ko abenshi wenda rimwe na rimwe usanga nta n'ubushobozi bafite. Niyo mpamvu nshimira na YP yatekereje ko nka VIP wenda bashobora kuyishyuza. Mbere byari ama invitation hari, ariko uyu munsi abantu batangiye kwishyuza. Ariko uzacunge ko ibyo bintu twabigerageza i Kigali. Ntabwo bishoboka ko tuzi ko i Kigali abafana bacu hari uko bameze, sinzi niba bisobanutse. Hanyuma rero umuhanzi uza ku rubyiniro gutya ntabwo aba yahazi ubuntu. Ntabwo YP turi inshuti cyane, baba bazi ko ari akazi, ntabwo ari nyiri kwivugira gusa, bagenzi banjye barabizi. Ni nako abaterankunga baziramo kugira ngo nako kazi kacu kagire ikikavamo. Murakoze. Ukiragaragaza cy'uko ubushize bari mu mwanya wa barindwi, ni uko ni cya kintu twavuze mbere cy'igihe turimo turagerageza kuzamura umwanya uhagije umuhanzi muri performance ye. Ubushize byari ku minota 15 ariko byagaragaye kuri 25-30, ku buryo umuturage abona performance nyayo yuzuye umuhanzi akamuha ibyo afite byose. Mbere n'abahanzi ubwabo batumaze ntangira gushyuha mugahita mumura. Umva rero uko tubyifuza tugenda dukurikirana n'abitabiriye event comments zabo. Abahanzi batuzanira benshi cyane, twatangira kwishimira umuhanzi turamubuze. Niyo mpamvu ubungubu twagabanyijeho gatoya kugira ngo twongere iminota ya performance. Murakoze. Ku bijyanye na gospel, muzi ko tujya dukora izo eventi nazo nabyo biri muri gahunda, biri muri gahunda, ariko ntabwo twabihuza. Ariko nabyo hari ibitekerezo bihari bikigwaho, ese byagenda gute, byakorwa gute, byose ni ugutegura. Murakoze. Murakoze. Nitwa Ushobora Wabajije. Yego, urakoze cyane ku kibazo wari ubajije ngo cyo kuba ngo harimo abaraperi bake, niko wari ubajije ra? Nkeka ko atari ikibazo. Icya mbere ni umuziki, tuba dushimiye abakunzi bacu bari hirya no hino mu gihugu. Nk'uko umupapa aba yabivuze, Bubu ntabwo twese ntabwo yatubonera time ngo twese tube duhari. Ushobora nyine aragenda tu niko biba bimeze, kandi ntabwo ari njye muraperi njyenyine urimo, harimo na mukuru wanjye Dani nanone ya ndumva ariko bimeze na Chrisizi. Murakoze cyane. Nitwa Dukiza Bera Isibo Radio TV, by'umwihariko muri The Choice. Ushobora kubaza Mushyomba, Bruce Melody ndetse na Ruti ya Chrisizi.
Nishimo barashaka kubaza kutujyanye n'abaturage muri hirya no hino batazabasha kugendana namwe ko bazakurikira igitaramo kuri Bruce Melody na kubaza kuwakiriye kongera guhura kwa The Ben ndetse na Coach Kaye no kureberera. Hanyuma ndetse ijoro ndashaka kubaza itariki 21 uzaba igitaramo nini izatangira ariko uzaba ugomba no kuzakuvurira mu gitaramo kizabera Kigali cya Masamba ubwo uzabigenza tuzabihandura ingute. Hanyuma Chris Kizzy iryo banga uri gukoresha kugira ngo ubashe kuba kuri muri liste ya Kapiteni wacu wa Muzika Festival. Hanyuma Bushari nawe ashaka kubaza ku kijyanye n'abarabiri bagenzi bawe babonaga muri Kigali Trap niba hari surprise ufite abafana bakaba barimo aho muzajyana cyangwa se aho uzagaragaza niba cyangwa ufite gahunda z'abafana. Urakoze cyane. Icyo wabibajije kijyanye n'amashusho abatazabasha kwitabira festival turi kubitegura mu buryo bw'amashusho. Hari abo hari ibiganiro bihari bitandukanye uburyo abantu bashobora gukurikirana iyi campaign ariko biracyari mu biganiro tutabisoza. Bishobora kubaho cyangwa niba icyo twifuza ni niba twagiye ubwitabire bwagenze gute nzabana abantu mu rugo gute ariko n'ibyo biganiro biracyahari ku buryo kitari kinini cy'uko abantu bazabikurikira. Harya wabashije gushyingira wakiriye gutera inkunga kongera guhura kwa Dede umuvandimwe wawe ndetse na Coach Kaye? Oya, kuko batazaza muri iwacu mu muzika tuzari vuga ubundi ibyo ntabyo nakirishye. Urakoze cyane igitangaza ni agatara yanduza. Urakoze cyane. Tariki 31 ngira ngo hari igitaramo cya Masamba Intore kandi nyirimo uwo munsi ngira ngo ahari sinzaba ndiyo mu ntara ariko kuko ngira ngo byavuzwe kera ariko papa wacu Bubu arabizi n'abandi bose barabizi ariko nzaboneka mu bikurikiraho ngira ngo. Mbabarije naranga yo gatoya bakongera ukambaza ibanga ryo gukoresha muri minsi ishobora kujya kubuza kugaragara kuri lisite ya Kapiteni wacu wa Muzika Festival ndetse n'igiteganyiriza abafana reka nabyo kandi ndetse n'igiteganyiriza abafana kuko uyu muhanzi batarategura igitaramo nakita ryabo ku giti cyabo igiteganyiriza abafana kuri icyo gihe. Icyo nteganyiriza abantu bandi akaba ari icyomeraho buri muhanzi wese navuga ngo inzozi aba afite cyangwa se ibyishimo bye no guhura n'abantu be no gusabana n'abantu be. So hari byinshi byiza byagezweho byo kwishimira unazagenda kwiyetinga uburyo butandukanye bwo kubwishimira. So kuba ndi muri MTN wacu na Muzika Festival deja ni ikintu ndi kubateganyiriza. So turishima cyane and ku ikibanga mbajije naba nkuru kimwe ngo rirahari kuko icyo nyereka ko naba mpuriyeho na mushiki wacu mwiza Bushari Big Brother Bruce Melody nyereka ko twese tugarutsemo ni ugukora cyane nta mugisha w'Imana nyine zikavuga ati gendere nta kihisha inyuma kabisa. Bushari ufite ikibazo ku kibazo rwambajije ngo kirateretse niba hari surprise cyangwa se kugaragaza bagenzi bawe kuri bari kujyanira bagenzi bawe batagaragara mu gitaramo cyangwa se muri muri mu kino kita kiri Trap niba ari abazagaragara cyangwa se ikintu uteganya nishaka kwita umara amatsiko abakunzi ba kino Trap siyo ikintu nakubwira bashonje bahishiwe bajye bahagerera ku gihe bakurikirana stage neza ibintu byose abafana bacu ni abaposi bacu nta kintu wabima bashonje bahishe. Yes, murakoze cyane nitwa Mwire Jazz Workshop kugira ngo nanjye nshimira iyi kuba yateguye kino gikorwa.
hari cyiza gifitiye abahanzi ndetse n'abanyarwanda akamaro. Ko nushaka kugira ngo ubaze ikibazo maranye iminsi. Mu minsi yashize amakuru yangezeho avuga yuko ngo muri Rwanda Pro wateguye abahanzi bazajya muri Iwacu Muzika Festival, hari harimo n'umuhanzi The Ben, ariko ngo byaje gukurwaza umutwe ukomeye cyane kubera yuko na Bruce Melody yari ahari. Nshaka kugira ngo utumare impaka utubwire ngo ese muri ibi bintu byarabaye, kuri uyu munsi The Ben atarimo kugaragara kuri Rwanda Pro y'abahanzi bagomba kuzajya muri Iwacu Muzika Festival, bivuga ko ari guciye amafaranga menshi ngo ukanga kuyatanga ukamubwira ati wewe komeza. Ese nuko nibyo? Ikibazo cya kandi nshaka kubaza ni ikijyanye n'abayobozi bazakora muri ino bitaramo, nk'uko tutabonye hano kuri table cyangwa se mu mutumbe ndetse na bande bazakora n'abahanzi kugira ngo ibintu biryohere abanyarwanda n'abadije muri rusange. Murakoze cyane. Kuki wabibajije cyane The Ben ni umuvandimwe wanjye cyane, ariko mu kumara amatsiko ntabwo twavuganye. Ntabwo nigeze mvugana na we, tugahura tukaganira, ni inshuti yanjye cyane, ariko muri iyi porogaramu ntabwo twavuganye ikintu icyo ari cyo cyose. Ku bijyanye n'aba MC n'aba DJ na bande, iyi ni press conference yari igenewe gutangaza event n'abahanzi bazayitabira. Buri munsi muri communication hari bizatangira gusohoka ejo na none, harimo kumenya aba MC, kumenya aba DJ, kumenya bande n'ibindi bigiye bitandukanye. Nabo muraza kubamenya ejo cyangwa ejo bundi, ariko barahari. Barakoze cyane. Hari umuvandimwe wakomeje kudusaba ijambo, reka tube ikibazo cya nyuma ubundi tubashimire mwese. Ibibazo ni byinshi ariko igihe cyatujyanye kandi tugomba guhindira ahangaha. Murakoze. Uyita Mutangana Justin, abakorera Magic FM RBA. Ikibazo cyanjye ndakibaza AP. Nk'uko bigaragara abahanzi bari hano n'abahanzi banini cyane. Iki cyatujyanye reka twakire bitatu dusoze. Arakoze cyane. Ngo kadufate ikibazo cya Lucky, dufate n'abavandimwe babiri bari kumwe nawe hariya, ubundi dusoze. Murakoze. Nitwa Lucky nkorera RBA. Ikibazo cyanjye kiraza kuguha agaciro no kwishimira ibyo tugezeho ndetse n'ibyo turimo uyu munsi, niba ari MTN Iwacu Muzika Festival Season 2. Nyuma y'amatora, nyuma yo kurahira, bivuze ko tukiri mu ntsinzi. So bivuze ngo n'aba bahanzi bakoze muri campaign kandi bakwishimira kubona ku nshuro ya mbere umukuru w'igihugu aje muri MTN Iwacu Muzika Festival, kubera ko turi kumwe na brands zikomeye EAP, MTN ndetse na Bralirwa cyangwa se Primus. Ubuyobozi bwa East African Promoters, mutekereza iki? Ko buriya usabye arasaba bitewe na gahunda ihari, tukareba ko bishoboka. Bizabaho cyangwa murabitekereza ko twatumira umukuru w'igihugu muri MTN Iwacu Muzika Festival? Urakoze Rwanda Rafi. Ni igitekerezo cyiza, reka tubitekerezeho.